Evariste Ndayishimiye ati ndashaka kuba natera u Rwanda mfatanyije na bagenzi banjye, ati nta kabuza u Rwanda tuzarutsinda, u Rwanda ntirundusha abasirikare, u Rwanda ntirundusha kurwana, rero ngiye kuba naruhagurukira. Urabona yaje yabyambariye, ariko mu by'ukuri ntabwo ari wenyine, ari kumwe na FDLR, akaba kumwe n'izindi mitwe zirwanya leta y'u Rwanda, cyane cyane nk'abantu basize bakoze jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 mu Rwanda. Rero abangaba nibo bamaze kuba bahunga igihugu, none bifatanya n'ibindi bihugu bitakunze kuba byakunda u Rwanda. Kandi nyaboneka nta gusa icyo nasaba ababitekereza ko batera u Rwanda, nyaboneka mumenye ko igihe muzaba mwabigerageje muzahasiga ubuzima. Gusa reka tubanze tubasabe mwe mutarakora subscribe, mukore subscribe kugira ngo video zose dushizeho mujye mubasha kuba mwazibona. kandi nyaboneka nimba waramaze kandi subscribe ukaba utarakanda kunzogera, ukande kunzogera kugira ngo uje ubona notification ya video yose dushizeho. kandi nyaboneka nimba hari igitekerezo wifuza kuba waduha cyangwa se inyunganizi, utwandikire muri comment. kandi nuramukubonye video yacu uhite ukora share, like na comment, cyane cyane udukoresha mu magroup ya WhatsApp muba muri mu cy'abavandimwe. rero twari turahanga kuri Evariste Ndayishimiye yakunze gusebya u Rwanda, avuga ko u Rwanda arirwo ruteza umutekano muke mu karere, ariko mu by'ukuri ibi ngibi nta shikizo byahawe cyangwa se agaciro byahawe, kubera ko u Rwanda rufite umutekano, u Rwanda rufite amahoro, kandi n'ikimenyimenyi rusigaye rusagurira ibindi bihugu, dore ko intara ya Dorigado hariya muri Ntuza yari yarayogojwe n'ibyihebe, ariko u Rwanda rugezemo rubasha kugarama amahoro, kandi n'akari agace ka Dorigado nako kabasha kuba kagishyirwa mu maboko ya leta, kamburwa inyeshamba. rero u Rwanda ni igihugu cyiza cyane gikunzwe n'amahanga, nubwo amahanga aba atabigaragaza, ariko by'ukuri u Rwanda rumeze neza. kuvuga rero ngo uraza kuba warutera, kuvuga ngo uraza kuba waburuza umutekano, ahubwo niwe wabura umutekano, aho kugira ngo umwana w'umunyarwanda abure amahoro, ahubwo niwe wayabura. nshuti bavandimwe, rero reka tujye dukomeza dusangire tubwira abantu basebya u Rwanda ko ibintu bihagarika, kubera ko nyaboneka niyo rwaba rwaraguhemukiye, ariko uzibwe ko u Rwanda ari umubyeyi. rero kwirwa urusebya ntabwo ari byo, ahubwo ngwino ufatanye n'abandi kubaka igihugu. nshuti abavandimwe, rero turabakunda, turabasengera uko bwije n'uko bukeye, mujya muhora mutuzirikana, kandi natwe mukora icyo musabwa kugira ngo bigende